dufite amahirwe yo kuba tugufite mwamikazi wa Fatima udufatira iburyo ntituzasarara cyangwa mubikira dushyize imbere yawe ikira Mariya mwamikazi wa Fatima turenge utadusabiye twayoba utaturengeye twaguma utadusabiye twasabirwa nande Mariya mwamikazi wa Fatima Ruhengeri Ruhengeri ni diyosezi yakwiragije irengere kiramiro cy'abaranga mu ishobora byose bashaka wowe wihengeri iragije ikagaragara mu bantu babagaragiye rugira yegoye komera Ruhengeri ngeri yawe zanga risohotse imihigo kugeza aho rwarutaje Ruhengeri igaragiye ingoro yanjye imbaza bikuzakuvuga yego uko aya ni amahirwe aya ni amahirwe Fatima kandi bifite imano kuko igihumbi magana cyenda na cumi na karindwi ku ya cumi na gatatu Gicurasi Bikira Mariya yabonekeye I Fatima abonekera abana batatu I Rusiya w'imyaka icumi aya ni amaransisiko w'imyaka icyenda aya ni amayasente wari ufite irindwi aya ni amahirwe shakure kugira ngo iyi si zagira amahoro yabasabye kandi kubika iryo banga ni munyumvire ntiwahisha ayo mahirwe kuko ya Satani yabishoboye navuze ko Mariya yababonekeye inkuru ikwira hose muri ako karere natwe uyu munsi iyo nkuru twayimenye kare kuko babonekewe Tavuze ko dusenga tukavuga rozari ugasari isi n'abatemera Tavuze amabanga tatatayishu Sinayisha ayo mabanga kuko na Rusi ubwe yarayahishuye Tavuze ku ibanga rya mbere Yerekana umuriro utazimurwanirwamo n'amashitani menshi na roza abantu batumviye Imana Ibanga rya kabiri rivuga uburyo bwo gukiza izo roho zo mu ngenga y'umuriro zikazanzamuka Ibanga rya gatatu rigaragaza ingorane n'imitotezo kiliziya ihura nazo abayobozi ba kiliziya y'Imana bagaca mu magorwa ariko bakayarenga babikesha icyubahiro cy'amaraso ya ntama marayika batera maze bakanesha nanjye sinahisha ayo mahirwe sinahisha ko Ruhengeri yagize amahirwe kira amazu umwamikazi wa Fatima nihutuma ibyayo bifatika bikajya ku murongo igahora ari indatwa mu mihigo ngaho namwe mu mwiyambaze adutegeye ibiganza yobahamagare baze Bikira Mariya mwamikazi wa Fatima ateze ibiganza Bikira Mariya mubyeyi wacu urari neza watugabiye ibyiza mwamikazi wa Fatima uri umubyeyi wacu twese mubikira turengera abakirisitu ba Ruhengeri barame urabihaye Imana barakurata mubikira turi imiryango yose yiziye Ruhengeri abaririmbyi beza n'aya majwi mubyeyi ifite umushumba na
ntacyo twamuburanye mawe abasaseridoti basanga n'isura ya jambo rengera diyoseze yakizahore ku isonga yewe Mariya mwiza mwamikazi wa Fatima urumubikira twiza y'urumugabyi w'inema uri Mariya umugabekazi aragirwa rugori rwera ugaba ibigororotse ukuboko kumushobora byose kuraturamiye turatuje kuko tugufite mubyeyi ntacyo twabura aya mahirwe yose tuyakura kuri wowe turinde kwiheba dufite ihumure abatugenderera barandate babindabo zawe ntatirwa kuzi n'ukuru zandinda tubunda tuje we ni wowe turangamiye uri ngabire mu bawe ibanga ribe gusenga yewe Mariya mwiza mwamikazi wa Fatima urumubikira twiza y'urumugabyi w'inema uri Mariya umugabekazi aragirwa rugori rwera ugaba ibigororotse ukuboko kumushobora byose kuraturambiye turatuje kuko tugufite mubyeyi ntacyo twabura berwa mubikira mubyeyi wacu uhorana ubuntu cyo turinde ntukundana neteri mu wo wabyaye tuze kuyoboka utwambike imbaraga ingabire zawe bawe za neema twahawe tuzibyaze umusaruro sendeze mu bandi na Ruhengeri iyobogwe kukwemera tuzagororerwe nawe yewe Mariya mwiza mwamikazi wa Fatima urumubikira twiza y'urumugabyi w'inema uri Mariya umugabekazi aragirwa rugori rwera ugaba ibigororotse ukuboko kumushobora byose kuraturamiye turatuje kuko tugufite mubyeyi urumugabekazi aragirwa rugori rwera ugaba ibigororotse Ruhengeri yagize amahirwe kuko yakwiragije ukuboko kumushobora byose kuraturamiye turatuje kuko tugufite mubyeyi ntacyo twaburaye wafati mudufatiri iburyo ntituzasarara cyangwa mubikira twishyize imbere yawe ikira Mariya mwamikazi wa Fatima turengeye utadusabiye twayoba utaturengeye twaguma utadusabiye twasabirwa nande Mariya mwamikazi wa Fatima Ruhengeri Ruhengeri ni diyosezi yakwiragije irengeri ikiramiro cy'abarangamiye ishobora byose ubashaka wowe Ruhengeri iragije ikagaragara mu bantu b'abagaragiye rugira yego ye komera Ruhengeri yawe zanga risohotse imihigo kugeza aho rwari rutaje Ruhengeri igaragiye ingoro yanjye imbaza bigeza kuvuga yego uko aya ni amahirwe aya ni amahirwe Fatima kandi bifite imbano kuko igihumbi magana cyenda na cumi na karindwi ku ya cumi na gatatu Gicurasi Bikira Mariya yabonekeye I Fatima abonekera abana batatu I Rusiya w'imyaka icumi aya ni amahirwe Aransisi ko w'imyaka icyenda aya ni amahirwe Aya senta wari ufite
kubwira rusiya mukuru muri bo bagomba kugaruka uhana bagasenga bavugisha kure kugira ngo iyi si izagira amahoro aya ni amahirwe.